Muraho nshuti zanjye, abo duhuriye kuri channel yanjye ya Clemence, umwaka mushya muhire. Ni umwaka mbifurizamo kuzagira ibyiza biva ku Mana. Dutangiranye umwaka mushya rero, tugiye kubatekera isogo. Dore tumaze mu minsi mikuru abantu barya ibintu by'amavuta. Ubu rero tugiye gusoroma isogo. Aha ni akarima k'igikoni, tugiye gusoroma isogo, tubatekere isogo, tubatekere ibirayi biharuye, dushyireho n'ibitonore. Isogo murabizi zifite akamaro kenshi. Isogo zigabanya umuvuduko, isogo zongera amaraso, isogo zikora ibintu byinshi byinshi cyane. Rero ubu ngubu tugiye kuzisoroma, tuzikore neza, ubundi tujye kuziteka ku birayi biharuye. Abantu bagira umuvuduko w'amaraso n'abantu bagira amaraso makeya rero nababwira iki? Rwose isogo zigira akamaro gakomeye cyane. Rero mureke dukomeze dukurikirane uko turi bubiteke, uko turazikora. Murabibona, imboga twarangije kuzisoroma, zitwa isogo. Ubu ngubu tugiye kuzoza n'amazi meza kugira ngo tuziteke zogeje n'amazi meza. Turasukamo, ubundi tuzikorere isuku. Kuko iyo umuntu yazisoromye hagiye haba hariho itaka, utwanda, niyo mpamvu umuntu agomba kuzikorera isuku kugira ngo aze kuziteka zimeze neza. Twabanje kuzoza inshuro ya mbere, ahangaha turi kuzoza inshuro ya kabiri kugira ngo imyanda ibe yavuyemo neza, tube twazikoze zifite isuku. Murabona ko ugomba gushyiramo amazi menshi kugira ngo tuziteke zifite isuku cyane. Izi sogo rero murabibona rwose, abantu mugira umuvuduko w'amaraso, isogo ni nziza nk'uko nabibabwiye na mbere, kandi ndakomeza nambibabwira. Abantu mugira amaraso makeya, isogo kuzirya ni nziza cyane. Nyuma yo gutegura isogo hakurikiyeho guharura ibirayi. Turarya ibirayi biharuye. Bantu banjye, mwabonye uko ibirayi biharurwa? Ntabwo twabihase, ahubwo turabiharura. Turabiharura kugeza igihe turi bubisoreze, ubundi tubatekere kinyarwanda, ibiryo biryoha cyane. Murabibona ibirayi byacu twarangije kubiharura, murabona ukuntu bimeze neza. Ubu ngubu icyo tugiye gukora, tugiye kubishyira mu safuriya, dushyire hejuru isogo, ubundi dutereke kuri gaze. Kubera ari rya kinyarwanda, twari guteka no mu nkono, twari guteka no ku mbabura, ariko turashyira kuri gaze kugira ngo n'ababa i Bwotamasimbi, ababa ahantu hataba imbabura, batagira inkono, nabo babone ko bishoboka ko babiteka bakabikorera kuri gaze, kandi inkono ikaryoha. Ducanye gaze, tugiye guterekaho isafuriya, murabibona. Ubwo nidusoza tugiye gushyiramo amazi. Amazi muri kubona dushyiramo amazi atari menshi kugira ngo bitaza kugira ikibazo. Ubwo tugiye gukatiramo ibirayi, ibinini nibyo turi bukate, ibito ntabwo twirirwa tubikata. Turakata dushyiramo. Ibirayi biharuye cyane rwose, bimeze neza. Byose turagenda dushyiramo. Dushyiramo. Dusoza turahita dushyiramo tugiye gushyiramo isogo hejuru. Murabibona ntabwo twatetse byinshi, twatetse bike. Isogo nizo tugira nyinshi ahubwo. Isogo nazo iyo zihiye tuba dukeye. Muri kubibona ntabwo hano rero turi bupfundikize umufuniko, ariko n'umufuniko wawupfundikiza. Ariko aha ngaha tugiye gupfundikiza ikoma. Ikoma murarizi. Ubu ngubu tugiye gushyiraho umunyu, niturangiza dupfundikize urukoma. Dupfundikize urukoma kugira ngo bize gushya neza, umwuka uheremo bye. Urukoma niba ushatse twashyiraho n'umufuniko hejuru cyangwa tukanawureka. Muri kubona ko bimeze neza cyane. Reka noneho dutegereze tuze kureba uko inkono yacu mu minota nka 20 isogo zitindaho gato, turebe uko biraba bimeze. Ubu ngubu tugiye kureba uko inkono imeze, aho bigeze. Murabibona kuriho n'urukoma, turebe. Murabona ukuntu bimeze, biri guhumura. Ubu tugiye gushyiraho noneho ku bitonore, shyiraho dukeya, ubundi dupfundikire dutegereze ko bishya neza byose. Murabibona, mwabibonye, biri kuvamo umwotsi, birahiye, biraryoshye. Ngewe rero rwose muri kubona twaruriye ku rukoma dushyira ku isiniya. Hano hari ibiryo biryoshye mwa bantu mwe. Intoki nge nazikarabye rwose, katurye twumve ukuntu Imana yanjye ibiryo biryoshye. Biraryoshye pe, ndi gushya. Bantu banjye, bantu duhure kuri channel ya Clemence, muze twige guteka. Abantu mufite umuvuduko w'amaraso, nizere yuko iki kiganiro kitari bubacike. Abantu mugira amaraso make, nizere ko kitari bubacike. Nimuze duteke isogo zirimo ibishyimbo by'ibitonore. Ibitonore ni ibishyimbo basarura ariko bitarera cyane cyane ngo bibe bya bindi biba bikomeye. Ubwo rero abantu mwese mugeze ku meza ya masaha nababwira iki, meze turye ibiryo, kumva ikiganiro nta gisoza pe, kubera uburyo biryoshye. Ubutaha rero muri comment, muri share, muri like, mukoreho rwose subscribe, mukomeze munzamurire channel. Muri comment muzambwire ikiganiro tuzakora ubutaha, mumbwire icyo tuzateka, ariko simbabeshye ibiryo biraryoshye pe, biraryoshye cyane. Mwese rero nimuryoherwe, mwari kumwe na Clemence, mugire ibihe byiza.